Afatiranye ikanji n'abandi hirya. Twagiye guys, silence. Ntabwo mutinye ibintu byankoreye. Inye. Reka twibire script. Sinabibabwiye, uyu nguyu twavuye twavuye muri telefone twugu. Wowe uzajya muri yanjye. Kungana si ikibazo, ahubwo ibibazo nawe bihagije. Umwana umwe amasama menshi aramureye bigira ikibazo mu mikurire yiwe no mu bwonko. Komeza. Sasa murabizi ko mwumva script, sibyo? Hano muri uru rugo harimo abana bato. Warangije? Twagiye. Ugiye gukorera hanze? Oya, turimo hano mu nzu. Iviga. Tubwire impamvu bakinaga kuri banza kuremo iyo ni copyright izina. Ntibijya kumva script. Nere ugiye gukina se? Ibi bintu bizize inyubako. Navutse nti Twagiye. Navutse nti ariko sobanutse. Ibintu byo gukinira urukundo kuri set barabirukana. Mwacecetse script ikasomwa mukagira. Turi kwa rujya. Turi kwa Nkubito. Nkubito ari he? Uzajya uhita undeba ninjya gutya. Nkubito yagiye muri Amerika. Nyine abantu. Silence, ukuntu script imeze. Turi kwa Nkubito, turabona Iribagiza ari kuvugana na Cyusa, ari kumubaza niba yarabonye, yaba yabonye umwana wa Zirimo, ariko undi avuga ko atigeze amubona. Batera ibi, abwira Cyusa ati ngiye kumushaka, ariko Cyusa nsanze hari aho N'umwana n'umwana mama wumpe. Fistius. Umva. Umubyeyi, ni gute wananutse gutya aribwo ukibyara? Duhe ti, duhe ti ti Lucky ni tekinolojiya. Mutegura, reka muri batatu mwumve script, hanyuma tube twikorera. Turi kwa Nkubito, turabona. Yenda ayifite muri bago. Aha. Reka dukurikire, ni ukuvuga ngo. Hi guys, hope you're doing amazing. Kamera mbere uziko isa neza. Niba ariko ko ariko rufatira hejuru, ndi gushyira mu rutoki. Abantu mukeneye tuno tuntu nka tuno gusuka, mumbwire mbabwire. Aha, twagiye. Twagiye. Yes, next episode. N'akaboko kamwe sije yara. Ready, vamo vamo. Mami, bye. Love you. Ndatashye. Bye. Hey. Daddy, ntabwo wahunga kamera. Ubuzima bwacu ni sinema. Vaho. Ariko crema irakubereye manu, uzakagura. Kerema Imana ikaguhe. Kuki? Uvuze gute? Ikintu cyo gukora ubukwe. Dore uyu nawe atwaye igare. Uriya mugabo w'igare. Ngo ikintu cyo gukora ubukwe. Ukomeje kubyibuha cyane. 36. Ngo nk'iki? Ni 36. Ng'iki? 60. 60. 60 ni ibiki? Ni 60. Ubwo ni 100, ni 360. Wowe sound. 360. Ntayongera. Dore ngiyi nayo gutaha. Wimfata ariko uramfata nk'ufata. Oya mani, reka kumufata mani. Nanjye reka eh? Ndagukunda njye mbivuze habona nese ko ucuranze shu tugiye gukora. Gukora rwose. Hajya ni Noneho iyi ni na copyright ya danje. Cyane izo ni copyright, bajya gusubira agacamo. Wi njye dukine ndahari. Ngwino, ngwino. Bo, noneho sasa abantu muri hano, sibyo kabisa? Ndaguteguje. Yimene n'ukuntu ngukunda n'ukuntu nkwitaho barabizi, ukuntu sha Iribagi singukunda, sinkwitangira muri ino filime. Abantu batuzi Mukarugendo. Anita, Anita, ngwino nkubwire. Urabizi ko nta essence irimo. Do bara do. Ngwino uteze. Wavuye mu nzira bakakugonga. Bakugonge shu, bakugonge. Karame se wakigira umwana mwiza n'uyu se. Abakunzi ba kuri Neri Official, turabasuje, tubahaye mukore subscribe, zana mbafate mbereke ukuntu aba yabyimbye mabuja hano. Abantu bose bari muri iyi modoka nzabashyiramo amabayi. Iribagiwe ko warakaye. Arakarasa murangira murabazi ko nisigiye umwana. Dore umuntu udutekera. Ntabwo udutekera se? Niyo tuma tubaho neza. Sha umva, ubu akabebe karize, nanjye ndumva narira. Umva mbese, ntabwo ariho duteje. Eh? Njyewe ni seni imwe ariko. Seni imwe sinari seni. Ariko uzi kugira Fabiola yambare byabaye ibibazo. Guys, turatashye, twe dutashye kare kuko tuba twazindutse. Ufite imbeho? Urumva. Yes. Hello guys, mumeze mute? Maze iminsi nta uploadinga, umva mana yanjye ni ukumbabarira. Wise ubyumva? Ariko ababyeyi ngo umwana iyo abyutse mubyumvira mu mabere arikora, nanjye yikoze ntonsa. Umuntu wese ari mu muhanda koko. Si urahaca? Sawa sawa, ndaza kuwugira. Ga ii, niba Ariko imodoka inyereka ikagwara. Yesu, si warira. Bijya bibaho. Eh? Kinyerera ikagwa hera. Hi guys. DOP mwaje? Guys, Mani. Hano rero turi kuri set y'inzira y'umusaraba. Aba DOP bariye? Yapa. So ni saa 2. Wishyira mu intoki! Ntabwo ngira amahane gutuma abantu bamenya ko ngira amahane kandi Umuntu amahane. uri gucumura. Ninde uri mubwire iki? Eh? Yerekana isimbi dore ngo arihishe. Kuri kujya inyuma. Ngwino hano. Numva no muri iyi kamera yawe baba batongerera umuriro. Usetinge Silivamo ari kuri telefone wenyine, umubyeyi we umwana nasohoke. N'abagiye mu cyumba ahubwo. Hi guys. Usetinge bro. Welcome to my YouTube channel. Three. Channel, my channel. Our channel. Tugiye gukora collaboration. Murabyumva gute? Tukoze channel yitwa Swarandine. Yego. Oya, Swara Isimbi na Sylvie. Swara na Nelly. Mutugire inama yo kwitwa Swara na Nelly. Tubakorera Swara ne. dutangaje. Swarane. Yeah. Tukajya tubereka ibintu bigiye bitandukanye. Bigezweho. Abantu mwumva icyo gitekerezo mwakigikira. Umva, hari ikintu nshaka kongera muri iyi minsi tuzakora. Izi ikikubwiye. Guys. Ese uko uhagurutse? Abagenda uyu nguyu. Oya, bagiye gukina. T-Claude. T-Claude. Wapi, reba neza. Mwaje bari mugasetinga. Oya, hariya. Uyu muntu ngo baramwanga muri sinema. T-Claude ntabwo ko dutaha. Murataha kuko iki? Reba neza shu. Ushyiraho Neri wenyine ari kuri telefone, Fiston arazamo nyuma, script nayibabwiye barayizi. Iyi. Oya mani, ntangane ukashyira we igira hagaragara. Neri. Iri. Neri. Neri nawe twasohokanye. Hey, kaka ntabwo nsohokanye. Umuntu umeze Iyo ari yo yose. Ngo uwo ari we wese aha yamagutuza, icyo nifuza njye ni uko nashimisha ababyeyi banjye. Njye mani nzi kuririmba. Ese ku mwana adatsa ninde inde? Marina twabuze. Njyewe murabyo, ariko abantu bambwire niba bumva yuko nshoboye kuririmba, then nzabatuma akaririmba. Ibaze tikro bakubwiye ngo uri kumva byinshi. Ntabwo ari gusura. Ibaze bakubwiye ngo kuririmba nibyo byatunga umuntu, uba wumva wabaye igihe kingana iki? Amasaha 24. Yose yashira se? Yose yashira. Kubera ko umugabo nawe iminsi 3, ko umugabo apfira iminsi 3, ni iminsi 3, icyumweru kimwe. Ni ukuvuga ngo kimwe muri 6. Ni abacisheni. Abakishe, ariko umugore yarisha kwenza iminsi 2. Okay, Imana yagusubije. Ubu ngubu Mutubwire muri comment, umugabo yamara iminsi ingahe atarya, umugore yamara iminsi ingahe atarya? Ndimo igice. Oya, urimo. Ni ukuri. Urimo. Nsigaye narize kwifata naje. Ninde urashaka iki? Ntabwo uri bukinire hano. Reka. Abana imbarura agatwara agakamba. Ko wababaye, chéri? Bakina iminota 3. Oya, ntabwo yenda. Karahenda mama. Ariko wabona uri gukabona ubwo namara kugenda ari uko ufite stress. Aradutegereza, ntabwo yangoye agasiga. Point ya mbere, tujya ko atoragura umwana, mubaze uko byagenze kugira ngo umutoragure, umubwire niba mwishimiye ko ari byiza. Second point, yakubwira yuko mushiki wawe yibagiza. Action. Karibu. Ese ni wowe? Umeze neza ariko? Nari menyereye ko niyo ugiye kuza ubanza kumbwira. Uyu munsi ndashaka kuza mutunguye. Okay. Bimeze bite se, akazi karagenda?